Okay, mwongeye kwirirwa, iyi ngiyi ni Akayaga TV. Okay, duhuye n'umunyeshuri, bakwita nde? Banyita Samiya. Bakwita Samiya. Samiya, aha ngaha hari inote y'10,000, urasubiza ibibazo bikeya mu bibazo tugiye kukubaza, ubashe gutsindira inote y'10,000. Uri ready? Samiya, uri ready? Yego. Okay, ikibazo cya mbere kiragira giti: Samiya, hari ikintu bagura gisa umukara, bakagikoresha gisa umutuku, kigasaza gisa umweru. Samiya, icyo kintu ni igiki? Ntabwo mbi. Oya Samiya, ntacyo uzi, icyo kintu ntacyo uzi. Gisa umukara. Tekereza neza wumve ikintu wagura gisa umukara, ukagikoresha gisa umutuku, kigasaza gisa umweru. Oh, Samiya aratsinzwe ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri kiragira giti: Samiya, igikeri cyaguye mu mwobo wa metero 10, kumva noneho muri uwo mwobo wa metero 10 igikeri gisimbuka metero 3 zonyine, ubwo cyasimbuka inshuro zingahe kugira ngo kive mu mwobo? Ongera usubiremo. Okay, nsubiremo. Samiya, igikeri cyaguye mu mwobo wa metero 10, noneho muri izo metero 10 igikeri gisimbukamo metero 3, ubwo byagisaba inshuro zingahe kugira ngo kive mu mwobo? Igikeri cyasimbutse inshuro metero Metero 3, kandi cyaguye mu mwobo wa metero 10. Kugira kivemo. Ehe. 6, metero 6. Samiya nacarekishe. Samiya, ko mbona uri guhomba inote y'10,000? Samiya, twagarutse. Okay, Samiya, ikibazo cya nyuma kiragira giti: abantu bane bari bari kugenda mu nzira, noneho bageze imbere gatoya bahura n'amazi, bibasaba kuyambuka. Babiri muri yo bo babona amazi, ariko abandi babiri ntibayabona. Umwe muri bo arayambuka. Ubwo ko ntangiye kubona uri kurya indimi? Okay, ubwo abo bantu ni bande? Abo bantu ni bande? Samiya, dusubize. Samiya, gira bwangu, turi kwihuta. Aba ni twe. Oya, oya rwose, ntacyo urakishe. Samiya aratsinzwe, inote y'10,000 arayibuze. Okay Samiya, nta kibazo, ariko ubutaha wasanga uzatsinda. Yego. Okay, ikibazo cya mbere cyavugaga giti amakara, igisubizo cyacyo ni amakara. Ikibazo cya kibazo nakubajije ngo ibintu bisa umukara bakabikoresha bisa umutuku bigasaza bisa umweru, icyo ni amakara. Noneho ikibazo, yego rwose, amakara asaza asa umweru, ntabwo ubizi ko asaza ivu risa umweru? Samiya akomeje gutsindwa. Noneho ikindi, kiriya kibazo cy'igikeri, urumva nimba gisimbuka metero 3 gusa, ntabwo cyavamo rwose mu cyobo cya metero 10, kubera ko nimba gisimbuka metero 3 gusa, ni ahantu cyafata ku buryo cyakongera kurelakisa ngo nyine kizamuke. Okay, noneho ikibazo cya nyuma cyagiraga giti: ese ni abantu bane bakambuka gute? Okay, hariya ho ni umumama wari uhetse umwana mu mugongo, afite undi mwana ku rutugu, afite undi mwana mu nda. Kumva ni abantu bangahe? Bane. Muri abo bantu bane, uri kumva mama we yabonye ayo mazi, noneho umwana yari afite ku rutugu nawe abona amazi, ariko umwana yari ahetse mu mugongo ntabwo yabashije kureba imbere ngo abone amazi, n'uwari uri mu nda ntabwo yabonye amazi. Sami, ariko wakoze, nta ribi. Sawa, bye. This is Akayaga TV, murakoze cyane, yari show.